Bubaretse bo ndaje nkubwire ukuntu bano bantu bo mu minsi ya nyuma narimo kubakunda. Ariko ababikurikira bakavuga ngo uyu muvandimwe indirimbo aririmba, ngo uramutse ukuyemo ijambo Yesu cyangwa Imana, ngo zisigara atari gospel ahubwo zabaye inyuro. Ngo hari n'abavuga ngo akaririmba ko uramutse uri umuntu w'Imana ariko wifite akantu k'imihanda, wajya ugakoresha nka mangara ngo uhangare, ushobora gusunikira umuntu wakujengereje, nk'akaririmbo yaririmbye avuga ngo ntabwo dutewe ubwoba n'ibihinda nka kagoma, ngo ntabwo dutewe ubwoba n'ibikangisho gusa, yatwambukije inyanja itukura, ntabwo yananirwa kutwambutsa Nyabarongo y'ibiziba. Theo bose babireba, umugabo w'inda n'ubwanwa n'uruhara, yiraye kuri live za TikTok akarira, ndetse bya bindi abantu bakunda kwita kuboroga, ngo atabaza abwira Abanyarwanda ati: "Nyamuneka nimuce inkoni izamba, mumufashe murebe yuko mwamufasha akamuha udufaranga two kugira ngo yite ku mugore we urwaye indwara ikabije cyane y'impyiko." Ngo yatakaga avuga ngo nkamwe ba ADEPR naririmbiye urwanga rukaza amaso agatukura. Nzi ko muri système, muri serivisi n'ubundi zashyizwe muri mitiweli. Ubwo habaga inama ya cabinet, na dialysis bayishyizemo. Ariko nahamagaye Theo bose babireba mu kiganiro, arambwira ngo ntabwo izo serivisi yari bwazihabwe. Nguhaye ikaze ukurikiye African Empire TV, wowe udukurikira umunsi ku wundi, wowe wakanze subscribe, umubwira ngo be blessed. Reka dutangire aya makuru yacu, mbabwire ngo uyu munsi wa none hahiye, ni bomb kala, bomb kala, bomb kala. Yes, reka mbabwire ngo niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wa YouTube channel yacu, kanda subscribe. Uretse ko murabizi ko iyi YouTube ntabwo ari iyanjye njyenyine, ni iyanyu. Ntabwo ari iyanjye njyenyine, ni iyanyu, ni iyawe ukanze subscribe nonaha, ndetse namwe mwakanze subscribe, Imana ikomeze ibahezagire. Niko mu Kirundi bavuga, mu Kinyarwanda bakavuga ngo Imana ibahe umugisha. Yes, reka dutangirire aya makuru yacu ahangaha, tunyarukire kuri Mama Urwagasabo, tubanze twumve ibyo Mama Urwagasabo yavuze. Ni tagisi ya Mama Urwagasabo. Ibi byavuzwe na Scovia ndetse n'abo afatanyije nawe, n'abo afatanyije nabo ku murimo kuri televiziyo yitwa Mama Urwagasabo, ndetse ifite na YouTube channel yitwa Mama Urwagasabo. Reka tubanze tubinyuremo, turebere hamwe icyo uyu yabivuzeho. Ariko ntabwo ijambo bose babireba ntabwo rikomoka mu mvugo zisanzwe z'Ikinyarwanda twahoranye, ngo nuko ikintu cyose kiri hanze bacyita bose babireba. Mwa bantu mwe, umugabo waririmbaga bise bose babireba, Uwiringiyimana Theo. Theogene. Theo. Uwiringiyimana. Yego. Njyewe nawe ntabwo ndamubonaho. Namubonye kabiri. Njye ntabwo turahura gutya, muzi mu ndirimbo nyine, ariko nibuka ko mu mavidewo menshi, mu madini menshi, yagaragaye afite abaturage benshi baze kumva ziriya ndirimbo ze. Cyane. Mu giturage, iyo bavuga ngo Theo bose babireba baraza kuririmba, babaga buzuye imisozi baririmba. Amadini yose kandi, abasilamu, abagatulika. Amadini bose. yose, kuko urumva yaririmbaga niba ngo nta kigeragezo kidashira, kandi nta muntu utuye muri iyi si utarigeze ikigeragezo. Gusa wenda buri umwe yakira ikiri ku rwego rwe. Naribajije ejo bundi umuntu twamuganiriyeho, turebye iriya televiziyo, ariko iyi televiziyo yitwa bose babireba, nyiri iri zina yagiye he? Arambwira ati: "Ntiwamenye amakuru ntuyu?" Ati: "Umugabo ari habi." Habi. Habi mu mibereho. Umufasha we yarwaye impyiko. Ubwo urumva ari kuri dialyse n'ibindi. Uwitwa Theo, ngira ngo n'inkweto yambaraga yarazigurishije kugira ngo akomeze amuvuze. Mu by'ukuri, buriya iyo turwaje umuntu, kugira ngo uvuge ngo n'ubundi ntazakira ngo urekere, biragorana. Ashobora kubona matera aryamaho yarayigurishije ngo avuze umuntu. Uyu munsi ngira ngo habonetse ushobora kuba atanga impyiko, habura uvura, kuko hari icyo asaba. Ariko ngewe nibajije mbere y'uko tureba abandi, iyo abaturage barimo kubyina bari ku kibuga hahandi bishimye, mwebwe leta hari icyo biba bibamariye cyangwa ntacyo? Reka nsubirize leta. Subiza. Ikitumariye. Niba gihari rero, MINISANTE itanga ubuvuzi bwa bundi igiha abaturage batishyuye, itanga ubufasha ite? Dushobora kureba urwaye indwara Ibi nigeze kubivuga, udafite nigeze ubushobozi. kubivuga kwa runaka, bamwe bati urimo wanga ko abantu bamuha amafaranga, ariko narabazaga ni gute umuntu wavuye akavurira abantu imisozi yose, abana bavutse uyu munsi bakaba nabo bagiye kuba ba dogiteri, akaba agomba kuza kwerekanwa uko arwaye ngo bakunde bamufashe. Abo Kuki umuntu ufite icyo yamariye abandi we tagira uko afata? agomba kuzafashwa ari uko yicaye ku muhanda afite ikiba avuga ngo nimumfungurire? Kuki hatari uburyo, nyakubahwa Minisita Sabe? Hari ikigega se cyakagombye Ntabwo ari ikibazo gushyirwaho? cy'ikigega, hari uburyo leta ifasha abaturage. Icya mbere, guhindura impyiko birakorwa, Faisal. Cyane. Sibyo? Ntabwo bigisaba ko umuntu ajya mu Buhinde. Ntabwo bisaba ko umuntu ajya mu Buhinde. Iyo ni intambwe ya mbere dukwiye kwishimira. Umugore w'uyu mugabo agwe muri iki gihugu yarabafashije abaturage kuva ku rumogi, nubwo nawe yifashaga nk'igihugu cye, ariko afite icyo yamariye iki gihugu. Cyane. Yagendanye Harimo n'aba bikomeye kabisa bya bihe. Yararirimbye za mayibobo ziva mu muhanda, zireka kwiba no gutera abantu ibyuma, none agiye gupfa n'abana na nyina ashonje mu nzu koko. Banyamadini yarazaga Abanyamadini akaririmba. Bubaretse bo, ndaje nkubwire ukuntu bano bantu bo mu minsi ya nyuma ntarimo kubakunda. Turi mu minsi ya nyuma se? Nawe utangiye guhamya? Aba bapasiteri. Turacyari mu minsi. Ahantu yaririmbaga ibiseke, nako bazanaga inkangara, urabizi inkangara niyo bakajya bakuragamo. batura bamena muri Nanjye hari Ariko abigeze ndashaka kuzana kubaza mbere y'ibyo bakavamo byose, abo banyamadini bo hari icyo bakwiye gukora. Nyakubahwa Minisita w'Ubuzima, turagusabye, ngewe uyu mugabo ejo umuntu yambwiye atyo, turatakambye, Narabonye turahenzahenze. arimo abivuga. Njye ntabwo nabibonye. Abibona. Njye ntabyo Umugabo nabonye. iyo amarira yenda kuza. Njye ntabyo nabonye. Umugabo arababara. Uyu mugabo nimumufashe, mumuvurize uyu mugore. Mu by'ukuri ko yabonye uhindura impyiko, mwamurwanyeho dialyse ko igiye kumwicana Nyuma yo kurebera icyo Mama Urwagasabo yabivuzeho, turongera dusimbukire kuri buri kantu na buri nguni nabo. Ngo kuko avuga yuko ngo urubwa rwamubereye, ngo kuko amaze iminsi asabiriza ngo arebe yuko yabona ibiceri byo kuguza umugore we, ngo ariko mukamusebya mukamuteza urubwa ngo ari gusabiriza ntimumuhe. Uti byagenze gute rero? Ngo ubundi inkuru za Theo bose babireba zatangiye ahagana mu 1862. Batangiraga umuziki n'abo bita Imara n'abo bita ba Rujindiri, ngo yabacurangiraga umuduri. Ngo ibyo byaje kumuhira rwose mu mpera za 2002, ubwo yatangiraga kujya batamo indirimbo za gospel zo gushima Imana, ngo zo guhimbaza. Ngo ariko ababikurikira bakavuga ngo uyu muvandimwe indirimbo aririmba, ngo uramutse ukuyemo ijambo Yesu cyangwa Imana, ngo zisigara atari gospel ahubwo zabaye inyuro. Ngo hari n'abavuga ngo akaririmba ko uramutse uri umuntu w'Imana ariko wifitiye akantu k'imihanda wajya ugakoresha nka mangara ngo uhangare, ushobora gusunikira umuntu wakujengereje, nk'akaririmbo yaririmbye avuga ngo ntabwo dutewe ubwoba n'ibihinda nka kagoma, ngo ntabwo dutewe ubwoba n'ibikangisho gusa, yatwambukije Inyanja Itukura, ntabwo yananirwa kutwambutsa Nyabarongo y'ibiziba. Ariko se waratwika koko? Rero turi kuvuga ko kugira ngo tumuteze abantu tumubangishe, kuko nawe uri umuntu uri i Nyarugenge hano mu Rwanda ufite amafaranga, ukicira mu Mujyi wa Kigali, ukareba ibyana bigutaho bifite umuzutu udedera, ntiwabihereza ufite iya bitanu yawe idafite ikibazo. Ati rero igihari ni uko mwagenda mukamufasha, mugatanga nimero z'ahantu hose bakajya mushyiraho ibiciro akitabarira umugore, kuko yaririmbye indirimbo nyinshi natwe ziradushimisha, nka ya yindi ivuga ngo maze igihe mbabwira yuko ikiza urubwa, kandi natwe nyiri ukuvuga Imana yadukijije urubwa, ntabwo twari abantu bo kwamamara. Ibi rwose ndi kubivuga nyuma yo kubona Theo bose babireba, umugabo w'inda n'ubwanwa n'uruhara, yiraye kuri live za TikTok akarira, ndetse bya bindi abantu bakunda kwita kuboroga, ngatabaza abwira Abanyarwanda ati nyamuneka nimuce inkoni izamba mumufashe, murebe yuko mwamufasha akabona udufaranga two kugira ngo yite ku mugore we urwaye indwara ikabije cyane y'impyiko. Ngo yatakaga avuga ngo nkamwe ba deperi naririmbiye urwanga rukaza amaso agatukura, nkamwe ba deperi n'abandi naririmbiye imiziki yanjye ikenda kubamena amatwi mukayivimvira mukayinyweraho n'amayoga mu tubari, ngo ni gute mwandebera umugore arimo aragenda atembera narabahaye ibyishimo? Ibintu byerekeranye n'ubufasha bwa Theo ntimubikore kubera wenda buri kantu na buri nguni, ntimubikore kubera wenda Theo, mubikore kubera wenda abo bayobozi bakomeye biteguye kuba bagira icyo babikoreho. Mubikore mu rwego rwo kugira ngo twirinde inyuro z'umuntu bita Theo bose babireba, kuko umutima wanjye uri kumbwira ngo uyu muvandimwe umugore waramutse acomotse, indirimbo yatwandikira yaba ifite titre ihambaye. Ushobora kujya kumva ukumva asohoye indirimbo ivuga ngo mwabadahambana. Bana mwe, nta keza kanyu, dore umugore wanjye apfuye mureba kandi narabashimishije. Iyi ikaba ari titre y'indirimbo. Ngo baramutse batamufashije ngo ibyaba noneho, ngo murabizi ko asanzwe akora indirimbo, ngo mu ndirimbo ze ngukuye n'Imana na Yesu, ngo ubundi indirimbo ze ngo ubundi ahasanzwe ngo aba ari inyuro gusa, ngo noneho ngo uramutse ukuyemo ngo Imana ngo na Yesu, gusanga indirimbo ze naho zitaniye n'izizi. Ibyo ntabwo ari njye wabivuze, ni buri kantu na buri nguni, ntabwo ari njyewe, njye ndarengana. Guys, ureba kandi subscribe kuri African Empire. Christian, ndakubwiye ngo Imana iguhe umugisha. Reka twikomereze ku buryo bavuze. Icyuma cyitwa dialyzer. Uvuga ngo ni igihe uzi Harimo ko kuri umuganga ni sha. Amaraso abaca, uzi ko aca mu mpyiko. Impyiko zigira ikintu bita nephron, ariho aba filtered, niho ayungurirwa nyine. Dialysis rero ukuntu ikora, iki cyuma cyitwa dialyzer, ari akantu nk'uko ubivuze bapfumura cyangwa se bakoresha. Amaraso aba ava iwawe kugira ngo ace mu mpyiko, agaca muri iyo dialyzer, akongera agasubira mu mubiri. Kirahenda, ariko ngo nkunganiye, sinzi niba ibyo nzi ari ibyo cyangwa atari byo. Nzi ko muri système, muri serivisi z'ubundi zashyizwe muri mitiweli, ubwo habaga inama ya kabine, na dialysis bayishyizemo. Ariko nahamagaye Theo Bose babirira mu kiganiro, arambwira ngo ntabwo izo serivisi yari bwazihabwe, ngo ubwo birashoboka ko bitaratangira. Yego, birakwiye. Abantu bazi itorero rya ADEPR ukuntu rikora, cyangwa se cya gihe cya ba Theo, ni ukuvuga ngo umurimo w'Imana wari umurimo w'Imana. Bo bavuga ngo iki? Wararirimbaga ariko nturirimbe ku giti cyawe, ari itorero ririmo kuririmbira. Uvuga ngo cya giseke bazanaga, niba Theo yagiye mu giterane, urugero i Nyamagabe, ibyo yaririmbaga baturaga cyangwa se bazanaga amafaranga, tugende bajye kubaka urusengero rw'itorero. Itorero niryo ryayafataga, Theo akagira ishimwe ahabwa, udufaranga tw'ishimwe. Niba bakiriye miliyoni, Theo wamaga 100 cyangwa 200, 800,000 bigasigarana itorero. Twe tukabona Theo w'umusitari waturishije indobo z'amafaranga n'amabasi z'amafaranga, bitagiye ku mufuka we, ahubwo byagiye ku itorero ry'iki? Rya ADEPR. Rya ADEPR. Ugasanga twe tubona Theo ari kwamamara, tumubona nk'umusitari w'umukire, ariko mu by'ukuri bwa bukire bwa Theo arimo gukobokera y'amafaranga y'icyuzi, ari kuyakobokera ari gusigara mu itorero rya ADEPR kugira ngo ajye ku mufuka wa Theo. Bivuze ngo iki rero? Kuri njyewe birakwiye Theo ko asaba. Aha tuhavuye rero, si bo bonyine, na ba KNC ndetse nabo bagize icyo babivugaho, aho uwitwa KNC ndetse na Mutabaruka bahamagaye uwitwa Israel Mbonyi, baravuga bati: "Turabizi ko uri umuntu ujya wuzuza arena, ndetse ngo na Stade Amahoro wabasha kuyuzuza, ngo reka tuguhamagare rero tukubwire ngo mukoreshe igiterane." Ariko bamuhamagara bamubwira ngo mukoreshe igiterane cyo gufasha mugenzi wanyu wageze mu kaga. Uyu ni umugabo wakoze ibikorwa byinshi by'indashyikirwa, ababizi barabizi, abatabizi ntibabizi. Umutera utwatsi n'udasobanutse, ufite mu mutwe hadasobanutse wese amutera utwatsi. Reka mbabwire ngo kandi hari abantu bamurebera mu ishusho ngo yaryaga abana, ngo yarasambanaga, ngo ariko murabizi ko mbere yuko ibi byose bigaragara, Uwiringiyimana Theogene uzwi nka Bose babireba, yari yaraje atanga ubuhamya, asaba abantu bose bamubonye ari gukora amarorerwa, akora ibibi nk'ibyo ngibyo, bose aremera abasaba imbabazi. Gusa abantu bo uko bameze bakurebera muri cya cyaha. Niyo umuntu akubabariye ukongera ukagwa mu ikosa, arakubwira ngo n'ubushize narakubabariye, sinazahora nkubabarira. So kubasenga, reka mbabwire ngo be careful, kuko ntabwo turi hano kugira ngo duce imanza hanyuma abandi muzica namwe, simbabujije, ariko twibuke gufasha. Murabizi niba abantu babatekerereza, ari abantu baba badutekerereza ibyo mwigira byose. Ariko reka mbabwire ngo ineza ntiyiturwa ineza, kandi n'inabi ntiyiturwa inabi. Buriya ntibazagushuke, ineza ntiyiturwa ineza, kandi n'inabi ntiyiturwa inabi, kuko ibyo bintu byose, ugira neza nta tegeko ashyiraho ry'uko agomba kugirirwa neza, kandi n'ugira nabi nawe nta tegeko ashyiraho ry'uko agomba kugirirwa nabi. Sinzi niba iki kintu muri kucyumva, ariko nyine kami ka muntu ni umutima we. Njyewe ugiriwe neza nshobora kuzitura ineza, nawe ugiriwe nabi ushobora kuzitura inabi. Ariko nk'uko umuntu ashobora kukugirira neza ukamugirira nabi, ni nako umuntu ashobora kukugirira nabi ukamugirira neza, ni nako umuntu yakugirira neza ukamugirira neza. Guys, rero reka mbabwire ngo dukomeze dusupportinge aba bavandimwe. Ndabakunda cyane. Kanda subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Niba uyibonye kuri Instagram, followinga. N'ubundi murabizi ndabemera cyane. Niba uyibonye kuri TikTok, followinga trend, followinga aho uyibonye hose wowe. Ntugende udakoze follow. Babwira ngo mwibuke gukurikirana iyitwa African Empire Music No Stage, iyo ngiyo nayo yamaze kuhasesekara kuri YouTube channel. African Empire Films nayo murabizi ko yamaze kuhagera, indirimbo ya Salomo yamaze kuhasesekara. Ndetse izo YouTube zose ntabwo ari izanjye, ni iz'abandi, ntabwo ari izanjye ndi kuvuga. Indirimbo ya Salomo nayo yamaze kuhasesekara, ndetse n'iyitwa Hambere aha urwa Gasabo, iyo ni iyanjye, dusangiriraho inkuru za kera ndetse n'imigani.